Rugagi yagombye guceceka. Yahise aza yambaye umubiri. Rugagi yagombye guceceka kuko ntiwamenya iriya topike icyatumije SCOVIA yivugaho. Yego. Kandi burya bijya gupfa basabye ko imirimo y'Imana igikorwa n'abantu bize. Ibi ndi kuvuga bamwe barabizi mu matorero aho bagiye bajya gusinyira icya 10 n'amaturo batuye. Uwo ni umusoro. Yes. Kuko urumva niba pastor ari kuri target. Umushumba we urumva yamubwiye ati ufite abantu 500. Barabaruye. Abakozi ni 200. Yego. Abadakora ni 300. None iyi verisoma y'ibihumbi 80 n'ahantu bari bazi ko haravana urugero miliyoni 5. Yagiye. Urumva target? Yagiye baba barakoze imibare. Aha, target ni miliyoni 5 none habonetse iry'ibiri. Aha. Ako kantu urakumvishije? Yego. Nose urumva mu pastor azahamara 2 bazamwirukaho bajyane y'undi munyamashuri. Wa munyamashuri rero nagerayo ntabwo azayahiga hasi. Aha, ntazabwira abantu gukizwa, ntazabwira abantu kureka ibyaha, ntazabwira abantu gutera intambwe mu buryo bw'umwuka, ntazigisha abantu ko umuzuko ugomba kubaho, ntazigisha abantu kwizera gushya ngo abatize, abwira ko amafaranga atabone aburira he. Uri kumva ari ku gitutu. Reka tubaye ikaze tubashimira mwese mudukurikiye hano kuri Prophete Ezekiel TV, by'umwihariko mwebwe mwakoze subscribe namwe mugiye kuyikora, turabashuhuje cyane. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngiye nitwa Depiwa nk'ibisanzwe. Reka twizere ko mumeze neza aho muherereye hose, abari mu Rwanda, abari ahandi hariho hose bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka twizere ko ibintu ari amahoro. Niba bitari amahoro hari igihe bizahinduka byongere bimere neza. Uyu munsi umeze neza ariko ejo ukaba umeze nabi, kimwe nuko uyu munsi uba uri mu bihe bibi ariko ejo ukaba uri mu bihe byiza. Nuko ubuzima bw'isi buteye. Icy'ingenzi aba ari ukwihangana no gukomera ukakira ko byose bibaho. Turagarutse rero nkuko mubibona kuri kamera za Prophete Ezekiel TV, turagarukanye. Muramubona ameze neza, afite akanyamuneza rwose. Urabona amavuta n'inyuma rwose urabibona. Iyo ukiyabona inyuma n'imbere nta gushidikanya uhita wumva ko aje yikwije. Umeze te mbere ya byose? Turi amahoro, turashima Imana. Yego. Kandi tunashimira n'abantu bose bashoboye kuduhereza yego umwanya wabo ku bw'aya masaha. Ndabona rwose washyizemo agakote, ndabona ibintu bimeze neza. murakoze cyane. Basi ikoti ni umwambaro w'imbeho kandi iki gihe ni icy'imbeho. Ntabwo kinari igitangaza. Ntabwo ari igitangaza. Yego. Watangira utwibwira abasanzwe kuri Prophete Ezekiel TV barakuzi, ariko hari nk'umuntu uba akubonye bwa mbere, biba byiza iyo umuntu atangiranye nawe azi izina ry'uwo bari kuganira cyangwa se z'uwakurikiye. Nta kibazo rwose. Murakoze cyane. Nk'uko ubivuze, izi ndebera kure za Prophete Ezekiel TV, mu by'ukuri ku mazina yanjye abanzi baranzi, ariko n'abatanzi si ikosa kubibwira, kubera ko kwibwirana cyangwa se kwivuga ari umuco mwiza w'abakundana, w'abafite abasangiye cyane. Umugisha rero ukomeye kurusha iyindi uyu munsi, nk'uko nari mbabwiye ku mazina, nitwa Pastor Ezekiel Mfitumukiza. Nshima Imana. Ariko se buriya Prophete ryavuyeho ra? Prophete ntabwo ryavuyeho. Nose iyo umuntu azamuye mu maranka ntiyabivuze ko icyo yari cyo mbere cyavuyeho. Urabona umusirikari yego atangira byifuza, cyangwa se abikunze, abaharaye kwambara uriya mwenda. Akajya gukora training, ntago bapfa kuwambara. Akajya kuri training. Yego. Ariko yavuye kuri training ntago bahita bamuzamuraho ibikoma ako kanya, bamunageho ibihanga. Yego. Bisaba ko bagomba kumanza bagacekinga kwadaharara. Kwadaharara ataba yaraje yishimiye kwambara umwambaro gusa, cyangwa se yishimiye kuza kurya inyama n'umuceri. Yego.
mu basirikare naho buriya hari abahungu batamira neza, baratamira erega babakoze ntago warinda igihugu rero urya nabi, unywa nabi, oya wazakigurisha nka babahungu bajya bafata 500 francs bagatanga inzira, babandi babona icupa rimwe rya kanyanga naryo rituzuye bakakigurisha, umuba w'igisheke bakagurisha igihugu, ntago ari uko. Yego, ni ukuvuga ngo nyine iyo umusirikare amaze kwambara umwenda akomeza gusuzumwa, yego, agakorera agakomeza kwitabwaho, barebe ko ibyo yarahiriye ari byo akora. Yego, nawe iryo zina ntabwo ryavuyeho, ahubwo habayeho kuzamurwa mu ntera. Yego, ni byiza cyane. Ngira ngo abantu benshi hano rwose baba bagukurikiranye, mujye mutwandikira muri comment, mutwandikire, nicyo kigaragaza ko turi kumwe, k'ibintu ari byiza, bari byiza cyane kubona iyo uri kuganira n'abantu ukabona nabo bari kugusubiza, bari kuguha ibitekerezo byabo, aba ari byiza cyane. Muri iyi minsi uri kubibona uti? Muri iyi minsi rwose oya, muri iyi minsi byarayoberanye. Gute se kandi? Muri iyi minsi byarayoberanye, Imana ikwiriye gutabara, gatabara itorero. Ugomba gutabara kurusha uko ibintu byari bimeze, ikabanguka. Ni ngombwa, Imana ikwiye gutabara, gatabara itorero, yego, gatabara abantu bayo. Muri iyi minsi hari ibintu biba bitoroshye nyine, nk'abakristu hari ibyo baba bagenda babona, ngira ngo byagiye bigarukwaho cyane, ikintu kijyanye n'ifungwa ry'insengero. Ariko komenti ye kuba urusengero cyangwa abakristu, kuko na buri muntu wese mu gice cye cyangwa se ahaherereye akwiriye kuba arangwa n'intangagaciro zo kuba umuntu. Yego, ibikorwa bye bikagaragaza uwo ari we kandi bikabonera amaso yose. Nge naguha nk'urugero, ushobora kubona nko muri iyi minsi abantu benshi babaye indyarya, yego, ku mbaraga. Ugasanga nk'umuntu arimo umuntu umwenda mu cyimbo cyo kumwishyura, agahita yitanguranwa ngo burya ngo nta mafaranga ngo mfite ngo muri iyi minsi, ngo ariko ngo ni ukunyihanganira, ngo mu gihe ngo kiraza ngo ndayashaka nyaguhe. Urimo kunyumva? None ko avuze ko nta mafaranga afite, mu kanya ukabona arimo arabirandura icyungu cy'inyama kandi nta mafaranga afite. Mu wundi mwanya ukabona asohotse yadodesheje ikoti ryiza cyane, nta mafaranga afite uyu muntu. Uyu muntu nta mafaranga afite, akatsa imodoka agafata isafari kandi nta mafaranga afite. Umuntu udafite amafaranga yatsa imodoka gute? Imodoka ijyamwo amazi kandi ari nta mafaranga afite. Ariko buriya hari igihe ubutunzi bw'umuntu nyine aba ari ubwiruda, bajya bavuga ati n'uyatunze buriya ntabwo ajya yemera ko ayafite. Ndabyemera ko ntawemera ko adafite amafaranga, ariko nanone rero sigaho kubeshya. None umuntu se arakubwiye nta mafaranga afite, adodesheje ikoti, ntarishyura renti, hari igihe aba ari impano. Oya, yaba ari impano. Ubu se iyo mpano yayisaba muri kasha, bakamanza akishyura renti, hanyuma akazaryoha mu nyuma ari ntawe umwirukanga mu gutwa ati nyishyura. Ubwo se umuntu yaguhaye impano, urugero ni nk'umwambaro, arabizi akeneye kukubona uwambaye, abonye utawambaye ubwo wazamubwira ko wawushyize. Ntago rero abantu bose bahabwa impano, my friend. None se bakaguha n'impano y'icyungu cy'inyama? Icyungu cy'inyama? Sinama navuze ko nta mafaranga. Ariko buriya n'igihe umuntu yambara atariye, akambara neza atigeze arya rwose, buri nyine nibyo nkubwiye. Umuntu arakubwiye nta mafaranga, ariko ukabona yambaye ikoti rishyashya, yego, yambaye ibaze ya 200 nshyashya, kandi akwiye ko nta mafaranga afite. Mu kandi kanya ukabona icyungu cy'inyama niba arimo aragihindura, kiri gufure, arimo arakibirandura, kandi yakubwiye ko nta mafaranga. None ko ari nta mafaranga, yakije imodoka ayijyana he? Ntijyamo esanse, nta mazutu ajyamo, nta mafaranga.
nibyo ndiho nkubwira, hari ibintu biba byarayoberanye. Ntibisaba rero ko ari itegeko ku bakristo, nta nubwo bireba abapagani gusa, bireba abantu bose muri rusange. Umuntu wese ba ukuri, vuga ukuri, kora ukuri, kuko niko kugize gute, niko gukwiriye. Kandi ngukuri kose kutavugwa, buriya ushobora kuvuga ukuri kose ukagira ibyo wangiza. Oya, rero wanga kuvuga ukuri kose n'ubundi ukasanga imbere kugutegereje ngo ukuvuge. Nose wabugiye kuba nk'ababandi ngo wanango runaka yamvuze ngo runaka rwose, uramwishyiramo kuki? None se ahubwo ninde utari wavugwa mumbwire? Ninde utari wavugwa? Na Yesu ari umwana w'Imana baramuvuze, barongera baramuvuga, bamucurira imigambi, banamugambanira, ari Yesu. Ninde utari wavugwa? Ahubwo niba abantu batakuvuga, waba ufite n'ikibazo, kuko nta kamaro waba umaze. Yego. Hari ibanga ryo kuba abantu banakuvuga. Buriya umuntu ukuvuga nuko hari icyo umurusha. Yego. Kuko udafite icyo umurusha aragutaho umwanya wo kumara iki? Ukomoje ku kantu k'umutungo, ku kantu ko kuba ushobora kuba ufite ikintu, ariko mu by'ukuri tubigarutseho nk'ibyo bijyanye n'impano. Hari ikibazo sinzi niba warigeze ukibonaho kimaze iminsi, cy'umunyamakuru witwa SCOVIA Mutesi, akorera ikinyamakuru Mama rwa Gasabo TV ndetse n'ibindi bitandukanye. Hari ahajya akorera n'umushumba bita Pastor Rugagi. Uranaga ari pasiteri na apotre. Buriya niba ari apotre, niba ari representa biraho, ahubwo nuko usanga katabinyura ku ruhande, rimwe ugasanga rimwe arabyemera ubundi ntashaka kubyemera. Ariko mbo biriya nta nubwo twanabitindaho, kubera ko n'urugero narindi gutanga. Urugero warutanze ni rwiza, ariko nge narabibonye ndanabyumva, ariko ngewe ntago njya nkunda gukora content ku bantu. Kandi niba umuntu anatanze urugero ku muntu, ntago ari inka yaciye amabere. Yego. Niba SCOVIA yaravuze ati ni gute umuntu w'umugabo w'umuvugizi w'itorero ashobora kugenda muri Range Rover yego ya miliyoni 250, kandi afite insengero zitubatse, ataragira n'inzu yo gutahamo ye, iyi mibare yitwa ngo iki? Rero ntago yarabajije Rugagi ngo azasubize ibyo bintu. Rero tugiye kubikikira, ariko utumye tugiye kubijyamo. Oya nyine urumva opoza ziraho ngaho. SCOVIA n'urugero yatangaga. Yego. Nta rukiko yaragiyemo ngo narangiza ngo ajye kurega Rugagi. Rugagi nta wigeze amuhamagara ngo aze yiregure. Yego. Yaceceka byari bimutwaye iki? Aho ngaho rero nibyo byibyo nyine twe turimo dutangamo ingero cyuko abantu bashobora kuba batemera, umuntu ashobora kuba atunze cyangwa akora ibintu ariko akaba atemera akabikora. Niyo mpamvu twaye dutanzeho runo rugero kuri Pastor Rugagi ndetse na Mutesi SCOVIA, aho Mutesi SCOVIA yamubwiye ati ashobora kuba afite urusengero rwa etaje, hasi ari urusengero, hejuru ari akabari. Ibyo bintu byabaho. Ibyo bintu rero urabona kubaho byabaho. Nose uramutse ugiye gukodesha ukabura aho ukodesha akabari ubona, ntibyatuma udakodesha. Kandi ako kabari utakimura. Kandi ako kabari nawe ushoboza ufite bwo kukimura, wagenda ukarukora ahubwo aho ngaho. Urimo kunyumva? Wamara kurukoraho ugaharanira gukomeza ivugabutumwa kugira ngo naba bantu bari mu kabari bagiye bamanukira aho ngaho mu rusengero baterane bakizwe. Hanyuma akabari kagangije urusengero. Akabari kagangije urusengero, nyine umugabo yatsinzwe yimukira undi arayobo. Umugabo yatsinzwe yimukira undi. Ariko nge numva Rugagi niba ariho umwuka w'Imana, ntago yakaba yaterwa ipfunwe ko yagiye gukodesha ngaturane n'akabari. Kuko bene akabari ni abantu, ni ibiremwa. Kabiri abakazamo ni abantu, nabo ubwabo ni ibiremwa. None yagize ipfunwe ry'uko yaturanye n'akabari, reka da. Ahubwo buriya icyamutubari twose turi mu gihugu tugaturana n'insengero, yenda hari bamwe twarukoramo. Reka da cyane rwose. Noneho ubwo birashoboka ko urwo rusengero
bakabaye bakora uko bashoboye ahubwo rukadomina akabari. Kakabari nako kagahinduka uko kutemera rero ko bakodesha hafi yako nabyo ni n'amakosa kandi yenda babikora. Vugisha ukuri si ikosa. Niba ari ubukene bwabateye gukodesha ahantu hadafututse shobora kuba ari n'umugambi yego wenda nubwo Pastor Rugagi atigeze abikonfirima ngo abyemeze ariko ari n'igitekerezo ntago wabatera amabuye. Ikosa rya mbere ryakoze Rugagi kuko ntiwamenya iriya topike icyatumije SCOVIA yivugaho. Yego yaratambukaga yarivugiraga turi kumvikana. Ntago byari itegeko rero ko Rugagi nawe ajya hara ku itangazamakuru ajye gusubiza nzakuvuma ntuzabona ubugingo kandi mu by'ukuri Rugagi si watanga ubugingo nk'umutambyi twubaha amavuta ye kuko si weho wamwambitse iki iriya kora. Yego ariko ye kwifata nk'umugabyi nk'umuntu utanga byose ntago ari we atanga. Yego kandi ikindi kintu ugomba kumenya content buriya ni ukuvuga ngo wafashwe niwe gisambo. Nagiye mbona bamwe ati kuzimu twamuhaye gratuit ntashobora kubaka inzu agomba kuryoha n'ibiki ntago njya mbona umwanya wo gucira abakozi b'Imana imanza kubera ko sinjye nabahamagaye. Yego sinanjye nabahaye nta n'uburenganzira umuntu afite bwo gucira. Ariko ngewe icyo ntekereza nicyo mpamya ni kimwe hariya Rugagi mistake imwe yakoze kwari ukujya online agasubizanya n'uwamaze kuvuga wanigendeye. Ushobora gusanga SCOVIA yarabivuze ari deba urimo kunyumva ari urwenya yitereraga avuga ati nubwo umurimo w'Imana hano mu Rwanda ufite ibibazo ariko hari n'ibintu umuntu aba yibazaho ntatahure. Yego undi nawe ati ni renjo ya 25 miliyoni 25 none bayigize ya 250. Hari waba bizi hari uwo twajyanye ku ruganda si byari n'itegeko byageze aho ngaho aho bajya mu byatunze mu buryo akoramo ibintu bye byari bigeze kuki byafashe urwo rwego nyine urumva nge mba mbona ko nukutihangana kwa Rugagi kwa Rugagi. Rugagi yagombye guceceka yahisaza yambaye umubiri. Rugagi yagombye guceceka akamera nk'utabyumvishije akamera nk'utanabibonye bana bimubaza akababwira ati ibyo bintu simbizi ntago biri mu nshingano zanjye ntago ari ivuga umunyamakuru yakoze amakuru ye atangaza amakuru afite uburenganzira bwe nk'umunyamakuru. Rero mujye kumubaza we. Yego naho ngewe niba ari ibibazo bindeba muzansange nanjye mumbaze mbagire gute mbasubize. Uriya ntiyari busubize ibyatagize uti byatabajijwe. Yego biriya rero bigashushanya iki mu bandi aho ntibisiga isura mbi abandi bayobozi bakumva niba nk'umuntu wari wubahwaga cyane bitewe n'amavuta yiwe yitwaye nka kuriya ese bituma abandi ni uruhe rugero bamukuraho. Nge icyo ntekereza ni kimwe ntabwo abakozi b'Imana ari Imana. Yego uranyumva abakozi b'Imana ni abantu kandi burya bijya gupfa basabye ko imirimo y'Imana igikorwa n'abantu bize. Iyo ujya gufata umuntu yes reka da iyo ujya gufata umuntu yarize afite lisanse yiwe afite bachelor runaka afite doctora maîtrise mu bintu runaka warangiza ngo ngwino uhagararira itorero mu itorero nta mafaranga abamo. Urimo kunyumva none se bwo ushyizemo akantu k'ishuri rwose. Yes manzu ubyumve uravuga ati ako kantu k'ishuri kabijemo niko kabidobeje niko kabidobeje kuko igihe abakozi b'Imana bakoraga bagakora ari abanyamuhamagaro. Yego ntago habamo kese zimeze gutya. Ese buriya umwe agiye hari ati ndi guhanura abanyemere undi ati ndi kubwiriza abanyemere undi ati ndi gukora ibitangaza abanyoboke nta pinganwa ryari ririho.
gahunda kwari ugusenyera umugozi umwe, indirimbo yari imwe, bibiliya yari imwe, nubwo amatorero atashoboraga kuvanwanwamo, ariko ntago byabaga gratuit kuri uru rwego. Ubona umwe agiye hara ku kinyamakuru, undi agiye hari, undi agiye hara, undi ati ndakwereka sha, undi ati nanjye kabureka. Biriya byavuye hehe? Mu mashuri. Ntiwajya gufata umuntu afite kaminuza ye, umwicaze hariya ajya bari ibiceri ibihumbi bingahe bitari bwishyura inzu, bitari buvemo icyo kurya, hanyuma ngo abure kudateka umutwe, avuye ku ishuri afite inzara. Imyaka yize, imitungo yabo baragurishije irashira kugira ngo abone ubwo bumenyi, none umwicaje hara ngo ayobore itorero. Ntiyigeze abyumva mu nzozi ze, ntiyigeze arota izo nzozi. Hari igihe umuntu wize nyine aba yaza agatekerereza itorero rikaba ryakora ibikorwa by'iterambere. None ko wumva agiye kuritekerereza, urimo kunyumva ko agiye kuritekerereza, utekereza ko ba bantu bazazana bya byiyumviro byabo by'umwuka imbere n'ibitekerezo byabo, cyangwa bazumva iby'umuyobozi yavuze? Bazumva iby'umuyobozi. None azaritekerereza gute ari umunyamubiri nta mwuka afite? Niyo ntambara ya mbere yabaye muri ADPR rega. Niyo ntambara ya mbere yabaye muri ADPR, kuko ADPR ubwo yaravuze ati abapasitoro batize ntago tubakeneye, barabicaza. Bamaze kubicaza bukeye ati leta rero nakwe ntago dukeneye ayo mashuri yanyu mwigisha gusa, dushaka n'abafite amashuri cyane. Urumva icyo ADPR yazamuye aho ikigejeje. Leta nayo ati hoya, natwe noneho nk'abanyarwanda bacu tugomba kubamenyera imibereho, ubuzima barimo, uwo mwanya mubana nabo tugomba kuwugiramo uruhare. Uri kumva tayari binjiye muri ibyo ngibyo, iby'ijambo ry'Imana barishyize aside, binjiye mu amashuri. Sasa ubushobozi ni grade ki, ni power ki umuntu afite ngo ayobore miliyoni zingahe mu gihugu. Uranyumva? Yego. Noneho ako ngako kagezemo rero, urumva umuntu w'umunyamashuri iyo ageze mu bintu, rega uhita ufata urugero rwa Yuda. Intumwa za Yesu zari zibanye mu mahoro, ariko Yuda ntaho bigaragara ko yigeze atoranywa, nta naho bigaragara ko yahamagawe. Yuda yinjiye mu ntumwa asimbuye, kandi Yuda yinjizwamo kubera amashuri, ngo ajye akora kontabilite y'imitungo n'imisaruro yabaga hehe muri kominote yayiriya timu Yesu yabaga agize gute ayobora. Buriya Yuda yari kontabure. Uriya yabaga ku bice. Uri kumva we yaje muri mission, nta uriya yari kontabure. Ubutumwa by'umurimo ntago byamurebaga, we yarebaga inyungu. Uriya yari kontabure. Abantu bari bashinzwe umutungo ni uwitwa Petero na Yohana n'uwo bita Yakobo. Yego. Abo nibo bari ibisonga byande bya Yesu. Ni kenshi babaga bateranye, ukumva Petero na Yohana barabwiye Yesu ati nyaboneka twarebye mu ngengo y'imari dufite, dusanga ibintu ntago bihagije ngo duhaze iri teraniro, ahubwo ibyiza sezerera abantu bagire gute batahe, kubera ko tubona nta buryo ki twabirigwana amasaha angana gutya, kandi nta bifungurwa tugize gute dufite byo kubafungurira. Yego. Yesu rero hari akantu yahise abakora, arabwira Peti muramenyera kubera njye nambaye umubiri nk'uwanyu ariko sindi mugenzi wanyu. Niwe yahise ababwira ati mwagenzuye neza, ahangaha nta kantu na gato gahari ko kurya. Nabati cyabikoze hari umuntu umwe wazanye imitsima ingahe? 2 n'amafi angahe? 5. Rangije arababwira ati okay, ibyo birahagije. Yego. Si ngombwa ko tugira imivure myinshi cyane y'imitsima, cyangwa se tugira amafi bitunga byinshi ayo ngagize ute, ahubwo mutangire mugaburira abantu bagire gute barye. Bo batangira kubasitura bagaburira gute amafa ngahe, kandi icyo gihe barabaraga bakabara abagabo abasore bahwana n'abarenga 5,000 babari 5,000. Yego. Noneho hari abantu benshi we utazi, abana n'abagore, kubera ko abari nabo benshi, ni nabo bitabira. Buri ukabona ahantu hateraniye abagabo 5,000, buri hari abagore n'abana bangana ute 10 na bingahe, 10 na bingahe. Se urumva byashoboka? Abagabo buriya ni intagondwa.
ukabona abagabo bitabiriye igikorwa wabahamagajemo. Abagore buriya baba bagapfutse cyane, kubera abagore barumva baritabira. Erega abagore ni n'abanyamugisha wa muntu we cyane. Abantu bamenye ko Yesu yazutse nibo bageze kumva ye bwa mbere, nibo batangaje iyo nkuru. Yewe ntakiri mu gituro, ni muzima yazutse. Abandi ati muri abasazi. Yego, tugarutse kuri ibyo by'umutungo n'iby'Imana twari tubikomojeho. Ese buriya nta kuntu umuntu ashobora kuba mu by'Imana biri deeply cyangwa se bya nyabyo akaba yanatekereza ibintu by'iterambere akabikorera hamwe, ntabwo ibyo bintu bijyana ngo bikunde? Ibyo bintu rero birashoboka, ariko buriya hari ikintu nakubwira. Buriya iyo wumvishije ijambo umugabo, ntabwo ari ariya mapantaro abagabo bambara, ahubwo hari ibintu bibiri umugabo ugomba kubona ugahita ubona umugabo. Yego. Buriya ni ukuvuga ikintu cya mbere, umugabo agomba kugira amafaranga. Nta mugabo utagira ifaranga. Umugabo utagira ifaranga uwo nguwo nyine aba yitwa irindi zina kandi ritari ryiza. Aho ngaho ushobora gutumuka ahubwo uti erega hari n'abantu b'abagabo baba batunze ingo ariko nyine mu buryo bugaragara. Umva ibintu bibiri nkubwiye. Ikintu cya mbere, umugabo agomba kugira amafaranga. Uwo niwe mugabo wa mbere. Umugabo udafite amafaranga rero aba afite ubwanwa. Nanjye urabona icyo nahisemo. Reka da. Oya, niko bimeze. None se reka nkubaze, uri umugabo nta mafaranga ufite, uzaba mu nzu yande niba utarubaka iyawe? Uri umugabo ntugira amafaranga, none uwo mugore azarya ikazanywa iki? Umwana azivuza gute? Azajya ku ishuri gute? Ariko hari uburinganire n'ubwuzuzanye, umwe aca iburyo n'undi ibumoso. Umwe aca iburyo n'undi ibumoso. Yego. Ariko debye ureka nkubaze, nubwo utaraba umugabo ariko uzabawe. Ubu urabona umugore yagukorera mu ikofi none ejo bundi n'ejo yaho, kwezi kugashira, umwaka ugashira, 2 3, ari nta kese majeri wahuye nayo, cyangwa uburi na ka grave swate wakoze impanuka, urwaye bikabije. Hanyuma ibyo ngibyo umugore akabikora umwaka 1 2 3 4 5, yarangiza akajya akakubwira ngo mutware w'urugo mugabo muruzuzanya nawe ba wakoze. Wakoze iki se kandi nakubwiye ko nta mafaranga? Nakubwiye umugabo, abagabo ni babiri. Umugabo udafite amafaranga aba afite ubwanwa. Yego. Nabyumvishe. Yego, tubisanishe rero n'ibyo by'agakiza n'ubutunzi. Ntabwo ibyo bintu bishobora kujyana bikaba. Nukuvuga ikintu ugomba kumenya aho ngaho. Urabona iyobokamana cyangwa se itorero hano mu Rwanda. Yego. Ryarangiritse. Ryarononekaye kubera iki? Mu Kinyarwanda niho bavuga ngo barishoyemo. Niho bavuga ngo irondo ngo ryivanze n'ibisambo. Urumva? Ucaga hariya ati nge ndi umuhanuzi, undi ati nge ndi pasiteri, undi ati ndi umuvugabutumwa. Ariko wajya kureba niki bagejejeho abo bayoboye, abo babana nabo, niki bamaze guhindura, ukakibura. Nuko rimwe na rimwe nkurikirane, rimwe na rimwe ahubwo wajya gusa ugasanga bameze nk'abarusahuze. Ibyo bintu ngo kugira ngo nkusengere ngo uramanza ngo uzane ngo amafaranga. Niko hari akawunti k'Imana tugira hano mu isi, tujya kuverisaho muri Beka, muri Eco banki, muri I&M banki, muri Equity, muri Access cyangwa no mu yindi banki. Hari ahantu hari akawunti ko mu ijuru kajya kuveriswa hayo mafaranga. Ibyo bintu byahozeho? Oya, ntago byahozeho. Byaravangiwe, byajwe. Oya, ntago bira bintu byahozeho. Byajwemo. Ikintu nemera cyo kimwe, niba umuntu afashe urugendo akavuga ngo ngiye kureba umukozi w'Imana, nababa bamenya bahozeho na mbere. Wowe ku giti cyawe wateguraga ituro ry'imvamutima, ntabwo ari itegeko zana tugutegetse. Hari n'abajya kwandika mu marisiti. Watanga icyacu mukajya kwandika risite y'icyo watanze agasinya. Cyane da. Ibi ndi kuvuga bamwe barabizi mu matorero aho bagiye bajya gusinyira icyacu n'amaturo batuye. Uwo ni umusoro.
uwo ni umusoro. Noneho niyo mpamvu rero ngeyo ndeba leta yazanye TVA mu gihugu mu maturo. Oya nose mu maturo ugira ngo ntigiye kuboneka. TVA igomba kuboneka. Ibyo turabyitangwa iki abantu. Hariya rero niba ahubwo leta izamanura polisi ikabatereka mu itorero niba izashyiramo ngari birumvikana. Ariko ni ngombwa icyo bita imisoro ya Rwanda Revenue hariya hagomba kugira akantu kaboneka. Kaboneke. Kabe gato kagire gute kabone. Nigishaka kibe na kinini ariko kigire gute kiboneke. Ariko harano uko bimeze rero systeme igihugu kizayubakamo nyine nibyo umuntu aba yibaza hatarabonera igisubizo. Ariko mbere yuko ibi bintu bifite mu nshingano mbere yuko ibi bintu biza cyangwa se bivugwa ko bishobora kuba byashyirwa mu bikorwa kandi byanze bikunze niho byerekera niho bigana. Ubundi ibi bintu twahoze twumva guhanurirwa ibintu byo gutanga amaturo yahozeho ntago ari ibintu bije vuba aha ngaha, ahubwo kidobya yo kugira ngo ibintu babiduruvange babivangavange. Igitera ni iki nyine gitera ya mbere nakubwiye ni amashuri, abanyamashuri. Kubera ko urumva ab'umuhamagaro uko bayoboraga itorero, yego niba ari igihe cyo gutura nk'uko birange sinambi baranki ni itegeko ariko ni n'umuhango. Ubibare gutyo hagati aho. Yego. Gutanga ituro ni itegeko kuko Bibiliya ibyemera. Ariko ni n'umuhango wahozeho no kuva na kera. Rero weho bivuye n'imva mutima yawe. Washobora gufata icyo wateguye kakijyana hehe mu giturisho. Wabyumvishije? Noneho abandi baza urumva amashuri yahise ajyamo bakora ekonomi. Yego. Wabyumvishije? Dufite abakristo 500. Harimo abakozi 300 cyangwa se harimo abakozi 200. Yego. Reka dufate abakozi bake. Mbo aba bakozi bacu umuntu ukora ibintu biciriritse ntiyabura inote y'ibihumbi 100 n'urugero ku kwezi. None uku kwezi cya 10 kiri hehe cyaya mafaranga? Urumva umuntu atanze ibihumbi 10 ari abantu 200 abarimo miliyoni 2. Noneho bavuga ati murebe mu gushima mbo uko byagenda kose ntihabura imirimo yakoretse murebe ngo ishimwe ryanganye gute. Ariko urabona gushima kenshi abantu basana ibikoresho intebe imikeka za pendo ingoma n'ibiki. Ntago abantu benshi bakunda kuzana amafaranga mu gihe cyo gushima ariko nayo barayazana. Ariko bajya kora bakabona muri ekonomi nta kiri kuvamo. Ya maturo se y'umutima ukunze yo bihagaze gute? Kera bayitaga ngo na maturo yo gusonzoranya. Ariko muri iyi minsi ntago nza hiryo zina ry'uko ari ituro ry'umutima ukunze aho byagiye bituruka. Urumva naho iterambere rigenda rigera gute riganisha abantu bigatuma iyo mibare ariyo bahugira. Noneho yes kuko urumva niba pastor ari kuri target umushumba we urumva yamubwiye ati ufite abantu 500 barabaruye abakozi ni 200. Yego. Abadakora ni 300. None iyi verisoma y'ibihumbi 80 n'ahantu bari bazi ko harava n'urugero miliyoni 5 yagiye. Urumva target yagiye baba barakoze imibare. Target ni miliyoni 5 none habonetse iryibiri. Ako kantu rakumvishije. Yego. Nose urumva mu pastor azahamara 2 bazamwirukaho bajyane y'undi munyamashuri. Wa munyamashuri rero nagerayo ntabwo azayahiga hasi. Ntazabwira abantu gukizwa, ntazabwira abantu kureka ibyaha, ntazabwira abantu gutera intambwe mu buryo bw'umwuka, ntazigisha abantu ko umuzuko ugomba kubaho, ntazigisha abantu kwizera gushya ngo abatize. Ko amafaranga atabone aburira he? Uri kumva ari ku gitutu. Ngewe hari umushumba nari mfite yajyaga ambwira ati bura nk'ubu mukristo uko byagenda kose 1000 cyangwa 500 ntiyayabura mu kwezi. Ntiyamubuza kurya, ntiyamubuza kwambara, ntiyamubuza kwishyurira abanyeshuri. Make kakumvisha ko 1000 kimwe kibonetse cyangwa 5 nta kibazo. Yaba ariyo mpamvu ikibazo cyakwirakwiye kigasakara ugasanga buri wese umukozi w'Imana ari gukorera ku gituta ashaka kugira ngo agirayo yishyura. Agire kuri target ya naho
ku rugero yahawe agomba arwesa rugereho. Aho ngaho ibya Kayizari ntibyaba byararangije kuganza iby'Imana. Niho nakubwiye ngo amashuri akigeramo ibintu byahise bigira gute bihinduka, kubera urumva kera abantu basigaranaga urubanza hagati yabo n'Imana, ariko noneho ubu aho byari bigeze urubanza rwari hagati y'abantu n'abantu ndetse noneho n'Imana. Wabyumvishije? Niyo mpamvu rero hariya hari hakenewe iki? Hari hakenewe, niyo mpamvu rero ayo mashuri cyangwa ifaranga ari ryo rizayobora aba itorero. Mbo urumva sa amafaranga hariya azaba ayoboye y'amashuri bashyize hejuru, kuko urumva umunyamashuri azavuga ati namaze imyaka 20 n'ingahe ndi kwiga, iwacu bagurishije isambu kugira ngo ngire gutembo n'ubu bumenyi, nta bindi biro ninjiramo, nahangaha mu itorero n'ubundi, nta bindi biro nkoramo, nahangaha mu rusengero n'ubundi. Yego, nawe azahigira hehe? Maho ngaho agire pressure, ashyire pressure ku bakristo, nawe kubera ko nawe ayiriho na ba nyiri itorero. Icyo nicyo ugomba kumenya. Reka dusoreze ahangaha, habwo dusoreze ku jambo rivuga ngo umutima udatunze amahoro ntubasha kuwutungisha abandi. Babujijwe amahoro n'abayobozi babo, nabo baza kuyabuza aho bagize gute, aho bayoboye. Yego, urugero nk'uyu munsi iyo urebye miliyari zagiye hariya kuri Dove Hotel, nta mafaranga yavuye mu banyarwanda, nta mushyitsi waje ngo ashyiremo sheya, kandi yabaga ari itegeko, barazaga ati wowe uratangaye. Noneho bamara kuyatanga bose, kese yarangiye ati mugende mubabwire biyongeze. Noneho niba urumva barasabye korari ati korari zateranya n'urugero aya, baragarutse ati noneho abantu nukwiyongeza, bahita babashyira mu maklasi. Mbo abarimu, abapasitoro bijyanye n'umushahara babona bazatangaye. Kamara kuvaho abayobozi b'amakorari, abayobozi mu badiyakoni, izo nzego zose bakazitondagura, muzatangaye. Abaririmbyi muri rusange buri wese agomba gutangaya. Noneho bakajya hasi n'umwana w'uruhinja apfa kuba yitwa umukristo, baramukonteraga iwabo bakamwishyura nawe badashoboye kugira ute kuyishyura, bigakorwa nk'aho ari itegeko kandi byakabaye bikorwa n'umutima ubushake. Niho rero wabonaga ko nta mudendezo ukiri mu itorero. Ukabona none bagiye kuregana, DPR sinzi byabaye. Ibyo nibyo byatumye n'uwari uri mu gakiza kanyako akora umurimo neza nk'uko bikwiye, nk'uko yabihamagariwe. Byatumye yahise ahishurirwa bibiri, ko yaravuze ati njyewe nta mahoro nabonye mu rugo, mungira mu itorero nzi ko byibuza ariho ngiye kubona uruhumekero. None naho byaranze kabisa, tageti bari kunshyiraho ati ntabwo kuzishobora bigize gute binyoroheye. Wamwizera wa muturage aho si uzaba victime cyangwa uzabi none cyane rwose. Niyo se bakubwira ngo umutungo w'igihugu n'abaturage bagituye ubyumva ni leta nayo rero iti nta kabuza umusoro ku maturo. Hariya nyine nibyo mba ndiho nkubwira, niba ku kiba bazashyiraho umupolisi, niba bazashyira ngari. ariko rero ku rundi ruhande, niba ari uku bintu byagenze, leta buriya ndayemera n'umubyeyi. Leta yarashishoje, yararebye, ireba ibibera iyo ngiyo. Yabonye ko ibintu bitakiri iyobokamana, ahubwo byabaye iki? Ubucuruzi. Kubera ko abagize leta cyangwa se abagize inteko nshingamategeko nabo si bazibamo, bizera baba muri izo nsengero kandi zinatandukanye. Umwe ibibera iwabo n'undi ibibera iwabo, barabihuje babona bazibamo. Yego, tugana ku musozo rero, byanze bikunze ibi ngibi biba bigomba kubaho, ni ngombwa, ariko nta n'icyabibuza kubaho. Ariko byanze bikunze ubizi cyangwa se uzi ko bibaho cyangwa se n'uwabikoraga aba agomba guhinduka, akaba yava mu nzira mbi azi neza ko zitari nziza, akazivamo, ahubwo akaba yaza mu nzira inoze, inogeye buri wese, bityo izanamuhesha n'ubugingo buhoraho, akiturwa ineza yagiriye mu isi, yagiriye abandi, cyangwa se nuko yitwaye n'Imana bitewe nuko yitwaye. Kubera ko nubwo bikorwa gutyo, ariko hari icyizere ko
ijuru rirahari kandi Bibiliya niwo muyobozi w'ibanze wa nyawe. N'iki wamubwira? Icyo namubwira ni kimwe, nuko icyo atakoze kimutegereje ngo agikore. Urumva bakoze inyigisho ziyobya abantu nyinshi, yego, uyu munsi bagakwiye gutegura izibabwira ukuri. Were gutangira neza ngo usoze nabi. Ahubwo niba hari n'amakosa wagize hagati mu rugendo, yego, washaka uburyo ki uyakosora. Hari ijambo riri kumfasha iboneka hano mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 54 ku murongo waho wa 4. Yego, reka tuyasome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana igarura ubwoko bwayo nk'umugore ucyurwa. Birashoboka ko wahukanye mu murimo w'Imana utakiririmba nk'uko wari ukwiye kuririmba. Birashoboka ko wacitse intege. Birashoboka ko wadohotse kubera impamvu wahuye n'abanyamibare mu rusengero bakakubara bakagutera fagitire ukabona biri kugorana, ugahura n'abanyamashuri bagutera kontabirite ukabona imibare ntibiri kuvamo, ariko nkuzaniye ijambo rishobora kukubaka no kugukomeza. Ndabwira abantu ko gusenga atari amafaranga, ahubwo gusenga ni ubushake bw'umuntu. Amafaranga arakererwa, hari n'igihe akoramo, ariko ntago amafaranga ari ikiguzi cyo gusengerwa. Kiba ari ikiguzi cyo gusengerwa, twazabona fagitire ba Mose bishyuriyeho, tukazabona amafagitire ba Salomo bishyuriyeho, tukabona ba Daniel amafagitire bishyuriyeho. Bariya bose basenze for free, bishyurwa ku buntu kuko bizeye gusa bakiringira. Haleluya. Iri rero ni isezerano rikomeye Imana yongeye kugaragaza ku buzima bwawe. Imana igarura ubwoko bwayo nk'umugore ucyurwa. Iyo umugore acyurwa aba yirukanywe mu bye, aba yateshejwe agaciro, aba yambuwe, aba yanyazwe. Ariko ijambo nkuzaniye nirikubwira ngo Imana ikugaruye mu migisha yawe, Imana ikugaruye mu rugo rwawe, Imana ikugaruye mu iterambere ryawe, Imana ikugaruye mu bwaguke bwawe, Imana ikugaruye. Haleluya. Bya bindi wabonaga ko byarangiye, wamaze kubivanaho amaboko, wamaze kubitakaza, Imana ikugaruye muri byo. Ijambo riravuze uti witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimarwa gayo uwo mu bupfakazi bwawe ntuzabwibuka ukundi. Reka dukomeze 13 na 15. 13 haranditswe ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi cyane. Uzakomezwa no gukiranuka, agahato kazakuba kure, kuko utazatinya. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba, kuko bitazakwegera. Ahari bazaterana, ariko sinjye uzaba ubateranije. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe wazize. Imana iduhane umugisha. Iri jambo rero riradukangura. Twibuke amasezerano, twibuke umuhamagaro, dukiranuke, dukora ibintu byiza, ibyo dukwiriye gukora. Dukiranuke, tugandukire iki igihugu, tugikorere, tucyubake. Kuko iki gihugu nta bandi bazacyubaka, ni twewe ubwacu. Iyi miryango dukomokamo nitwe tuzayubaka, nitwe tuzayihereza uburere, nitwe tuzayihereza izina, nitwe tuzayikomeza, nitwe tuzabira ibyuya byo kubaho kwayo, byo gutera imbere kwayo. Aba bana tubyara nitwe tugomba kubaruhira, tukabavunikira, twarangiza tukubaka izina ryacu ngo bazaze barikomeza nabo ejo hazaza. Ijambo riratubwiye ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni. Utazakorwa n'isoni ninde? Nuwakiranutse. Ariko nukiranirwa zizagukora, kuko nukora amafuti mu gitondo ntibuzatinda gucya, uzabona ko wakoze amafuti. Ariko nukora ibyiza nta soni zizagukora zikise, ahubwo uzarya ku nyungu z'ibyo waruhiye, z'ibyo wakoze. Nicyo Aburahamu yarazwe. Imana abwiye ati Aburahamu mwana wanjye, sohoka hanze nkwereke, warakiranutse, wabaye intungane. Reba baraziriya nyenyeri zibare,
zibare ziriya nyenyeri zibare, urazibona uko zingana? Ati ndazibona. Uwiteka aramubwira ngo uko utashobora kuzibara, uko niko urubyaro rwawe ruzangana, ni nk'umusenyi wa hehe wo ku nyanja. Byumvikana ko iyo twakiranutse Imana itugirira neza, Imana iduhagararaho, Imana iradutsindishiriza, Imana iratuneshereza. Reka nkubwire ngo Imana ikwiyereke mu gihe nk'iki, kandi umwuka w'Imana agumane nawe. Reka dusenge Imana, dusengere mu ijambo riboneka hariya muri Yesaya n'ubundi 26 ku murongo waho wa 3. Hari amagambo avuga ngo ariko ugushikamishije iki umutima uzamurinda ab'amahoro masa. Mureke imitima yacu tuyivane mu matiku, tuyivane mu buryarya, tuyivane mu byaha, tuyishikamishe ku Uwiteka, tuyishikamishe ku Mana, tuyishikamishe mu gukiranuka, tuyishikamishe mu kuri, ntacyo tuzayiburana. Imana ibampera umugisha. Abifuza gusengana natwe, umurongo uhora ukinguye, n'ubuntu si ibiguzi. Gusengana natwe ni ubushake, ntabwo ari itegeko. Imana itugirire neza cyane. Reka mbabwire ngo amahoro y'Imana rirabane namwe, amahoro y'Imana atindane namwe, umugisha w'Imana ubazeho. Nkwifurije icyumweru turi muri hagati yacyo, iki cyumweru kizakubere icy'umugisha, kizakubere icy'impinduka, kizakubere igihindura amazina yawe, nk'uko aya batubanjije yahindutse kandi akanesherezwamo n'amahanga menshi. Reka dusenge Imana. Mana data wa twese turagushimye, urera cyane kandi urakiranuka, ijambo ryawe ni rizima, nawe uri muzima. Nyemerera wururuke, ugira icyo ukora, ugira ibyo uhindura ku buzima bwacu, ku mitekerereze yacu no ku mikorere yacu. Reka ubuzima bwacu bube mu biganza byawe, kandi ibyo ushaka n'ibyo ushima bari byo bituzaho, uhereye none n'ibihe byose. Yesu urakoze. Amen. Amen. Pastor urakoze cyane, murakoze cyane rwose. Hano wowe udukurikiye ushobora kuba hari icyo wumvishemo cy'ingenzi. Njyewe icyo numvishemo nuko tugomba guhagarika kwirukanka ku nyungu z'ako kanya, mu gihe hari inyungu z'igihe kirekire zihari tunirengagije. Kubera ko iyo wirukanse ku butunzi, ubwo hari igihe bituma ukupa imigisha myinshi yari kuzakuzaho, ubwo butunzi wirukanseho ubwirukanse mu buryo bw'ubuhemu. Reka twushimire cyane ku kiganiro cyiza uduhaye. Abadukurikiye namwe mwese ndabashimiye cyane. Mwibuke gukora subscribe, mukore like, munasharinge, munatwandikire muri comment zuko ibintu muba mubibona. Iyi ni Prophet Ezekiel TV, muzajya mukomeza kubana natwe. Nge na Pure Pastor, ndagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha namwe, kandi ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.